Bakunzi ba Channel yacu kuri Ganza ndetse na Channel kuri Tsinda, tubasuhuze kandi tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu, uburyo mukora subscribe, like ndetse na share ku biganiro. Kandi tubibutse ko twashyizeho buto ya join. Join nyine no kujyaho kwaho handitse join, nyine naho hajya kwegerana cyangwa se munsi gato handitse subscribe n'ahandi handitse join, ugakandaho. Iyo ukanzaho rero ku mbuga zombi kuri Ganza no kuri Tsinda, ubonaho page yindi iriho ubufasha ushobora kuduha mu bwushoboye bwose, buhera rwose ku bufasha buto cyane bubaho, uwo ari we wese wabishobora yadufasha kugira ngo dukomeze dusangire ibiganiro neza kandi dukomeze dusangire ibyo dufite. Iyo mudufashije muba mufashije abantu benshi, kuko natwe turi abanyabuntu kandi natwe dufasha benshi. Reka rero tugiye gukurikira ikiganiro twagiranye n'umunyarwanda uba hanze. Ni byiza tuba dugikora kugira ngo dusaranganye, twerekane ko abanyarwanda uri turi hose ku isi tuba tugomba kuganira ndetse tukanungurana ibitekerezo cyane cyane ku bibazo byugarije u Rwanda n'uko byakemuka. Tugiye rero gukurikira iki kiganiro tukimugiye kumva aricyo kigiye kujyamo. Mukomeze rero mukore subscribe ku mbuga zose, like ndetse na share. Turagushuhuje cyane ndetse n'abakurikira radio televiziyo umusare umwe n'ubwiyunge. Turagushuhuje cyane kandi tunagushimira ko wemeye kongera kudukurikira, kugira ngo twari twabyemeye nta gahato tuvuga tuti kudukurikira, kuduhamagara n'ubuntu tukavugana kandi tukaganira ku bibazo by'u Rwanda n'uko byakemuka. Kandi nacyo kinini cy'ingenzi gikwiriye ku Banyarwanda kugira ngo dushakire hamwe umuti nyawo kugira ngo ibibazo bikemuke. Tu muri karitsiye rero mama akumbuye, ariko ntago urukumbuzi ruzahora ngo umuntu akumbure aho atagomba kugera. Iyo kizashira, iyo sheni cike muri gereza tubyita isheni, ubwo ni nk'igifungo, ubwo ni umugozi uziritse inzira yo kugira ngo ubashe kuhagera bityo umuhanda urambuke. Rero ubwo ngubwo ndagushimye kandi nasuhuza twese bose abanyarwanda bari hanze y'igihugu, abari mu gihugu, ndetse babwira ni mukomera amahoro y'Imana be muri mwebwe mwese. Ngira ngo rwose nabasubiza ijambo, ariko murarihorana n'ubundi ni muri subirane. Ndagushimira kubona rwose wongeye kwemera ubutumire bwacu. Ukaravuze uti umugozi uzacika, umugozi uzatubabuza kuba mwaza gusura igihugu cyanyu, urwo rukumbuzi rugashira. Hanyuma se mukora iki mwebwe mwitabwaho, mukora iki? Ndabijya mbibona, ariko wagize bitubwira uko nikaze n'icyo mukora kugira ngo natwe bazi dufite icyo dukora. Ariko nagira ngo wowe mbanze mu ijambo utubwire nanone twibutse. Nagira ngo mbanze ko icyo kintu timukora iki, nagira ngo rwose nkubwire ko ibikorwa dukora ni byinshi. Ngira ngo si iby'ubu ngubu kuva twakwimenya ko tugomba guharanira impinduka mu gihugu cyacu guhera mu mwaka w'2008 n'8 dushinga ishyaka PS mbera kuri, nuko twabonaga ko hari ibyo tugomba gukora. Icyo gihe nyine nta muntu watinyoga kuvuga ati FPR uraturendeje, FPR uratugomera, FPR dukorera ibikorwa by'icarubozo, FPR udutwarira ibyacu n'ibiki n'ibiki. Nibyo rero
twavuze tuti abiyemeje guhaguruka ngo dushinge ishyaka duhanire ko rinemerwa, reka duhaguruke tubivuge, tubwire n'abanyarwanda tubamara ubwoba. Abanyarwanda baba mu ngoyi y'ubwoba, baba mu bibazo by'ubwoba, babaho bihishe bihishahisha, nta ushobora no kubwira na mudugudu uti wampemukiye. Ibyo ngibo abo ngabo bose nibo twavuze duhaguruke, abantu babone ko bishoboka. Tufate ya mbere barenganye umwe, nibarenganye umwe abone ko undi abone ko akarengane kabaho, anasubira no mu ivanjiri abone ko na Yesu, kugira ngo habe hariho ivanjiri ntagatifu ubu ngubu bagisoma cyangwa abazi ko hari ijuru n'uko yaje kwitanga. Abo bose rero kugira ngo bahaguruke ubu ngubu n'abanyarwanda bari guhaguruka na FPR bayibwira bati uraturambiye, bishatse kuvuga ko ari umwe mu musaruro wo kutubona. Daboro kuba umuntu burya uzareba uri ku rugamba, umuntu akaba kubona uhari, akaba kubona imbere ye, agira icyizere cyane yuko urwo rugamba mugomba kurutsinda. Ni urugero dushobora gutanga, wenda rutari uri kubyumva mu ijoro amahanga, ko tubivugire nk'umubyeyi. Ngiye kubisobanura ku buryo umubyeyi abyumva n'umwana akabyumva. Umubyeyi iyo yicaye mu rugo, umwana bamureba yuko hari ikintu agomba kumumarira kugira ngo ubuzima bukomeze, kuko umwana aba nta kintu arabasha kwigezaho ategereje umubyeyi we. Noneho rero umubyeyi iyo yihisha umwana ntabashe kugira guhaguruka ngo yuzuze inshingano z'urugo rwe, umwana nawe ashobora kwiheba akumva ko nta kintu wo kwagira. Ariko umubyeyi iyo yahagurutse n'umwana arahaguruka ati dore data yakoraga gutya, bagafatanya bakagera ku kizamura urugo, nicyo bita rero famiye. Nibyo rero iyo hatagira abanyarwanda bahaguruka bari imbere mu gihugu ngo babwire abanyarwanda bati ibi ngibi biraturambiye, abandi bari kubona koko ko FPR yakanze abantu yabafashe, noneho kwa kundi guhaguruka kwa bamwe bituma n'abandi bagenda bahaguruka, ariwo musaruro ugenda ubona rwose, abantu ubona bagenda rwose. Nkubwiza ukuri ndavuga nibyo Museveni tujya tusubiramo asuhuza abanyarwanda ngo murakomeye ng'amabuye, nuko arabareba ati aba bantu turabazi twarabanye, ahubwo nabo mwari amabuye. Seven azi ikinyarwanda ahubwo nawe murakomeye ng'amabuye, murakomeye naho mwari amabuye nyine. Nuko yabonaga akabona abanyarwanda ari amabuye, kubona abanyarwanda rero mu by'ukuri mu buzima tubaho cyangwa se twabayeho, bw'inzara, kwicishwa inzara, kwamburwa ibyawe, gusenyerwa, guhohoterwa, gushimutwa, ibintu byose kuburizwa, mbega mu butabera ukabura icyo wakurayo, ni ibintu byinshi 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 byinshi. Ariko ikintu gishimishije ubu ngubu ni uko twabikoze, tukabikora mu buryo buri pacifique. FPR ikaduhohotera ariko ntawe turumva wayihohoteye, ahubwo tugumya tuyereka wa mutima mwiza, ariko tukabona ko byanze bikunze aho bigeze. Ibibazo ntabwo FPR abantu ugereranyije n'uko abanyarwanda bangana batayishaka, bashaka mbega bakeneye impinduka, bakeneye ko FPR ivaho. Ushobora gufata uti abajya ku kiganza cy'umuntu ni bande, wasanga FPR aribo bakeya ugereranyije n'umubare w'abanyarwanda bashaka kwivaho ikisezerera rwose, kandi ibintu biri mu nzira. Uwo rero uri mu musaruro mwiza, twavuga yuko uri mu bintu twagiye dukora duharanira. Ikindi nanone ni bwa bufatanye bw'abanyarwanda bari mu gihugu, kuko nubwo hagiye habaho ibibazo, bamwe bagakena abandi bakajya bafungwa, hakajya ibibazo, ngira ngo mwagiye mubona n'ibyo twagiye dukora duhuriza abanyururu cyane cyane bashonje muri bihe bya COVID, no mu ibi bihe baracyarimo, turacyagerageza uko dushoboye, ariko nacyo kiri mu gikorwa cyagiye kirengera abantu bari mu kaga, kuko hari abantu baza gufungirwa hano mu Rwanda banaturutse no hanze. Ntabwo twakwirwa tubivuga, nta muntu wari ukibatekereza, nta muryango afite, ntajya utaye ibota amasimbwe akaza akarwara werewere n'ibiki. Abo twagiye rwose tubasova, n'abandi bose baraza tukabasova gutyo, ariko tukibanda ku bantu bababaye. Ibyo nanone biri muri bya bikorwa byiza bya opozisiyo yacu by'ishyaka mbagarariye, bigenda bifasha abantu bari mu kaga, ariko twitaye ku kintu cyane kiri mu bantu, kiri mu nzu y'imbohe mu minsi yashize ndetse kugezana n'ubu ngubu. Ariko aho ngaho tunanashimira yuko nubwo yabaye initiative yacu, ariko tunanashimira n'uko hari abagiye badutera ingabo mu bitugu, hari n'abagiye bumva impuruza bagasura abantu bagiye bafunze, bityo bakarama kabiri ubuzima bugakomeza. No kuvuga ngo burya muri principe zacu no mu byo twiyemeje, ntabwo burya iyo uri guharanira impinduka n'ubu ntabwo uzayigeraho wapfuye utariho, cyangwa ntabwo uzayigeranaho abantu urugamba abantu barushizeho, ugomba no kugerageza ku buryo abo uvuga uti ndi gushaka kubarokora cyangwa se kubarengera, nibura ugomba kuzabagerana iyo ugomba kugera. Ni bwa buryo rero bwo kuvuga ati inshuti nyanshuti mwubaka ubucuti nyabwo, bumwe mugendana ntimusigane, musangira ntimucuranwe,
uwagi ubabaye ukamufasha muri bwa bushobozi waba ufite. Ni ibikorwa rero byinshi byinshi hano tugenda dukora, ariko ibikorwa cya mbere gikomeye cyane no gutinyura abantu no gukangura abanyarwanda, tukabereka icyo amategeko ateganya, tukabereka n'uburyo guharanira uburenganzira bwabo mu gihe wakandamijwe no mu gihe wabubujijwe. Kandi ibyo bintu ndabona nuko baravuga nibyari n'umuririmbyi tawe yavuze ngo nuko ngo bitinda kuza mu iyo context, urumva ngo bitinda kuza, ariko igihe cyabyo cyageze nta n'isogondi irenga. Ariko icyo tubona kandi icyo duhagazeho uyu munsi nuko tutavuga ko twavuga 100% cyangwa se nka 90% nibura ko hari ibimaze kugerwaho, kandi hakaba hari icyizere yuko byanze bikunze abanyarwanda bazakomeza kutwumva no kumvana. Yasaha yagera tano bikaba ari nko kuzimya buje, ibibazo bikarangira by'abanyarwanda, tukimika demokarasi nyayo twemeje kandi twiyemeje guharanira mu gihe kirambye. Urakushimiye rwose, reka dusuhuze twakire Felicien utanze muri studio. Felicien, akanyana kawe kandi agushimiye kubona uje kudufatanya ikiganiro. Ndagusuhuje madamu Chantal Mukiza, ndakuza Mwizerwa Siberi duhuye muri iki kiganiro. Rwose mwishimira ibiganiro bye akunda kugeza ku Banyarwanda, ibitekerezo byamuhagurukije kugira ngo aharanire impinduka nziza ku Banyarwanda bose, ndetse n'abishyize mu ngorane. Iyo mvuga bishyize mu ngorane ni FPR Inkotanyi, abayishyize bishyize mu kaga gatuma badashobora kugira ngo bumve Abanyarwanda kubera ubwoba bw'ibibi bakoze, ariko burya kugerageza kubakemura bagombye kureba umuntu ubakemura, bakavuga bati uyu muntu ni umugiraneza kubera ko atugira inama kandi ushobora kuzadufasha mu gihe kiri imbere kizaza. Ndamushimiye yuko wenda mukanya ni mu bijambo ndagifite mubaza madamu Chantal. Ariko reka yaratayo tugitangira atangira atubwira intambwe ndende bakoze rwose kuva pensi igera kuri ishinga muri 2008 niba nyibeshya, icyo gihe ntabona kupfuraga rwose bagendaga babibera, ariko kubona ubatora bakavuga urugamba kuko mwageze mu intambwe ndende, kubona umutora ukamuhagarara ukavuga ukabwira FPR ibyo mukora, nimuhagarike muhagarara ukabishyira ku mugaragaro, ubwo dutero nyine tuba tubwiye n'abafungwa. Nicyo gikorwa cya mbere mwene si icyo kujya gusura imfungwa cyane cyane zitagira kivurira zitagira umuryango, ubwo nyibukije n'ibyo maze iminsi numva ibintu bakorera abanyamakuru bafunzwe ndetse n'abanyamakuru bagiye gusura abafunze. Ubwo mwanya sije Mwizerwa baratera ubwoba, barabatera ubwoba nko kujya gusura bagenzi banyu, hari abapolitisi bagenzi bawe ndetse n'abanyamakuru nawe urabumenyereye, buriya kiri kubera ikibazo icyo ngicyo rero ngira ngo izi mbuga nkoresha ahanini burya hari amategeko mu Rwanda avuga yuko umuntu uwo wese burya ngo yaba umunyamakuru ariko ntabe wenda w'umwuga. Twebwe tubikora mu rwego muri cadre politique, ngiye niho umunyapolitiki yitangira ibitekerezo bye, ariko n'amakuru mba nyashaka nyine utanga ibitekerezo ushingiye ku makuru ubona nayo ufite nayo washatse. Mbo kuri iki kintu cyo kuvuga ngo gusura abantu bafunze, kiriya kintu ni ikintu kubibona cyangwa se ibyo mugore yavuze yatangaje urakibona nk'igikorwa cy'iterabwoba nk'uko ukurikije uko yabitangaje. Gufata umuntu w'umutegarugori ukajya kumucengeza intoki n'amaga mu myanya ye y'ibanga, mbega amplice uri kumusaka yibwiye neza kuri kumuha uwo yagiye gusura, nyuma bikanarangira utamuhaye. Twibutse ko bwa mbere yagiye akabonana na Karasira Mabre, akaza agatangaza uko Karasira ameze, uburyo yahohotewe, uburyo atukorerwa torture morale fizika n'ibiki, akanatangaza ati yambwiye ati nta igitabo cye mukirekure, abo yabwiye kurekura igitabo cye, ntituramenya ibikubiyemo ariko igitabo cye kizasohoka. Bishatse kuvuga yuko Karasira igihe yabereyeho mu by'ukuri ntabwo yigeze abona umuntu wamusura ashobora gutuma ati unkorere ibi ngibi abizane textelomo. Ndabaha urugero, Karasira afungwa mu mwaka w'ibihumbi agifatwa, muribuka ko Karasira yagiye akamererwa nabi muri burigade,
ararwara ariko dukurikira prepare uko ubuzima bumeze narabikurikiraga ijana ku ijana ngo karasira ajya no kwitaba icyo gihe twari turi kumwe mu biryo garanga ati nditabye sinzi ko ndi bugaruke rwose kuko akenshi utubazo yakundaga kugira n'icyo yanyitabaza kuko twari tunaturanye tukaganira tuhungana ibitekerezo tugakomezanya noneho karasira icyo gihe uko ajya kugenda ariko twakomeje gukurikirana uko bimeze twumva ngo bamukuye aho yari afungiye muri kasho yari afungiye bamujyanye ku bitaro bya polisi ubwo turakurikira twumva aho hantu ntabwo turi kuhamurokariza none niho twatabaje tuti karasira yaburiwe irengero muri nuza muri gereza aho afungiye ubwo rero nibwo bavuze bati karasira yaburiwe irengero niyo mushaka kumenya aho karasira ataburiwe irengero mugende mujye kumusura mu bitaro bya Nyarugenge ibitaro bya Nyarugenge n'ababyumva bagira ngo ni CHK cyangwa wenda bari hanze ibitaro bya Nyarugenge bisi abareba stade regional Nyamirambo ni wa muhanda uzamuka wagera kurya nyuma harya imodoka zakatiraga uhita umanuka gahanda gahari kari hari irimbi rya Nyamirambo rya cyari ariko ryarasibamye ni ukuvuga ngo ririmo aho gahanda ugeze kurya nyuma nko muri metero zitarenze nk'ijana aho ngaho mu kuboko kw'ibumoso niho bashyize ibitaro bya Nyarugenge turagenda rero tujyayo njyana hari umukecuru yasigiye ibinoza ibyo mu rugo cyangwa se imitungo yabo wenda ngo ajya mucungira njyana na murumuna we tugezeyo murumuna we kubera ko afite ibibazo nyine yabona n'umupolisi buriya akirukanka abashaka kubahana atanabona umuntu ufite imbunda yamubonye cyangwa ufite inkoni kuko bagendana ibikoni mu ngo ni abanyerondo aravuduka akavuga ati numva nanaba ahantu batari kubera guhora mu bigo ngororamuco nyine bamutwara aho hantu twaragiye turandikisha yuko tuje kureba karasire mabwe baratwicaza barahamagara natubona imodoka ziruzuranye ziracicikanye n'ibiki n'ibiki twaricaye ngira ngo kuri ganza abantu bazajya kugira bazakurikira icyo kiganiro neza uko nagishyizeho ntabwo twasubira ariko ni muri make ni ukubereka uburyo iyo bazi neza yuko hari amakuru ushobora kuzakura ku muntu ukayatangaza bitewe na eta dovi arimo n'ubuzima buba arimo bashobora kumukwima twaricaye turicara kugeza ubwo twaje abaganga ati ibintu bimeze gute aravuga ati rega ntabwo twebwe twiha uburenganzira abandi bakaza bakajya gusura ariko twebwe baramutwima turashogoshera turitahira tugeze mu nzira nibwo bahamagaye kuko twari twatanze nimero zacu za telefone bahamagara umutegarugori umukecuru batese nka bimwe bamuriki wumvaga ngo nyina muhamagara ati turaho ati se uri wenyine ni mwe kontegisite nyine ubwo rero bamuhamagaye kuko nyine hari ukuntu telefone ivugaho pa rero ukayumva njye narabyumvise ubwo twari turi kumwe ngo uwo muntu ngo muri kumwe ngo musore muri kumwe ngo ntimuzagarukane ngo niba wumva wagaruka ngo ugaruke aravuga ati oya nagiye ntabwo nagaruka wenda nzagaruka ejo atari ko ntimuzagarukane ubwo rero namubwiye ubwo rero ni uko nguko bimeze uzagende nyine urumva rero ngo kansira nari kujya akambwira uko yabayeho uko abayeho n'ibiki byose kuko baravuga bati twe baratwita ngo tube ngo turi abanyamunwa ngo turavuga cyane ubwo rero aho ngaho bahise barankumira banga ko rwose mborana nawe icyo gihe nagiye mbitangaza uko nabibonye ngira ngo niba bavuga bati umuntu ntiyabona amakuru ariko wari wamaze amakuru yari amaze kuboneka deja mbo abantu banabona n'impamvu bazi ubwenge batemeye ko mubona arayimutse mageragere ageze mageragere karasira abanze ko yegera telefone kubera iki karasira akigerayo namenye ubuzima ariho akigera n'ukuntu ameze icyo gihe namwohereje amafaranga kugira ngo abashe kubona ifunguro aho ngaho kuko niko byari bimeze aza kumenya ko ayo mafaranga yoherejwe ariko ntiyayabona nibwo rero yiyeranje ashaka telefone ajya kuri telefone pibirike aribwo yavuganye na Eric bagira ubusa karasira nibwo bahise bamujyana no kumufungiga wenyine bamujyana muri zero guhera icyo gihe rero nta muntu wongeye gupfa kubona nawe bashatse kujya bamujyana indera bakarwana nabo akavuga ati akazana ngo n'abapolisi nabo akavuga ati no abana mwe narabigishije biki n'ibiki ni ngewe musazi mubona cyaretse niba narabigire ndi umusazi se namwe ubwo muri iki bikarangira bipfuye noneho rero icyo gihe cyose cyari gishize karasira atabasha nta muntu umubona nta muntu umuca ibyera ushobora kuza ngo abwire pibiriki uko ubuzima bwe bumeze agezi yabashije guhamagara icyo gihe hamagaye asabi damange bati ntiyemerewe gusurwa bahamagara asaba rashidi ati mbatari undi uri mu musure asaba karasira niba bari bumvise yasabye benshi ati uyu muntu aho nawe baramubwira bati oke uzaza umusure karasira niho yagiye amubwira tegisitoro bya bintu ko ubuzima bwe bumeze bwose mu magambo make anyinsi araza arabivuga kuba rero yaraje akavuga biriya
ni ikintu cy'igihamya kigaragara yuko bababaye bababajwe n'icyo n'ibyo yavuze ari nabyo banamwihimuriyeho ejo bundi kuko tunibutsa yuko niba twaranabyumvise neza ageza mva ko ari n'undi wagiyeyo ndumva niba ntibeshye akabonana na Karasira ariko Karasira akagira gute ariko ntacyo yigeze atangaza aho ngaho bishobore kuba wenda ari wawe yahawe briefing in ati regarde sans toucher regarde sans parler gutyo ibintu nk'ibyo ngibyo reba ariko ntuzagira icyo uvuga mbo naho ngaho rero tubona ko kubera Karasira wenda kubera ko cyuma yari kuzaho akabibwira Nyesi ibyo ngibyo nicyo Nyesi wo akaza akabivuga bimeze ahari bibwiye ko Nyesi nk'umunyamakuru bamwimye ijambo ari cyangwa banze ko amubona ariko nta makuru yakuyeho ngaho mubwiza ukuyo tugeze ahantu kubera kumenyera situasiyo y'igihugu n'uko bimeze uhakura amakuru ubuze ko tumenye uko bameze tutanagezeyo ntihari abaza kubitubwira ko bose bataba bari babi rero tutangaza ibyo tutazi ubwo rero nibyo ngibyo icyo mbibona nubwo mbona batangiye kwandika cyane bavuga bati Anyesi arabeshya Anyesi n'indonke bitwaje ngo letre cyuma yigeze kwandika ngo arwanya ngo abantu ngo bamushakiraho indonke nibyo ngibyo nicyo ngiyewe ntekereza ariko no kugira ngo atazongera gusubirayo kwirwa ajya gusura kandi anavuga wenda anavuga uko ibintu bimeze no kumutera ubwoba nyine kugira ngo atazasubirayo kuko numva ko ari no kwivuza nicyo ngicyane nureba ndetse no guhaga sokorega abandi bose natwe twajyayo kugira ngo turebe uko ibibazo bimeze ariko ntabwo bibora gusohoka kuko ku munsi ugenda uza dukurikira uko ubuzima bwabo bumeze abahohoterwa mu magereza arenze umubare wabo uko baba bangana n'ubucucike uko bariye uko bwije n'uko bukeye ibyo ngibyo rero ni ukuntu ntabwo ari byo byakemura ikibazo cyakemurwa n'uko bareka guhohotera imfungwa n'abagororwa biri mu magereza murakoze cyane Silveri Mwizerwa ndabanje nanjye mbanje kuza rwishimira kuba duhuriye muri kino kiganiro kuri radiyo televiziyo utari w'umwe n'ubwiyunge nanakushimira ibiganiro byawe by'intashyikirwa ukora buri munsi ubikora kubera urukundo bw'abanyarwanda ndetse n'abakugirira nabi nabo urabakunda kukumuriya ko n'ikitori kizagira ingaruka ku bantu cyangwa nawe kikamugiraho ingaruka ugerageza kumubwira mu kinyarwanda baravuga ngo kubaho kw'imishwi ntabwo ari impuhwe z'agatsina agaciro kajya gufatiye imishwi y'inkoko karavuga kakaza gufata abantu bagakomera iyo kaje inshuro eshatu kagira ngo kakagenda kagaruka abanyarwanda bakorewe ibibi kuva efuperi yafata ubutegetsi muri 90 kugeza kuri uyu munsi ibyo bibi nawe wabinyuzemo imana ikinze akaboko kugeza kuri uyu munsi kivuga natwe aho turi hano hanze bikigeraho ingaruka z'ingizi cyangwa n'ibindi noneho nkabona ibi bintu aba bagabo bakora bakorera abanyarwanda babakorera ikintu cy'iterabwoba mu gihugu cyabo bakabuza abanyarwanda uburenganzira ubu amaherezo iyo mwitegereje nk'abanyapolitike ubona bizagenda bite kubera ko bahahamuye abanyarwanda umunyarwanda wese wavutse akavuga ati nyamuneka wakora by'ubuvuzi bwa nabi ibyo bamukorera turabizi iyo mwitegereje nko muri politiki murareba mu gatanga aba bagabo bazahinduka cyangwa ikigomba gukorwa no gukomeza kubagira inama no gukangurira abanyarwanda ko bagomba kugira urukundo nyirirebe ku giti cyabo wareba mugenzi wawe ukamubona mu mizika yawe kugira ngo turebe perezida wawe ko ari cyo twakora cyazafite akamaro mubibona mutere bwana Silveri Mwizerwa kandi twishimira kuba turi kumwe nawe muri kano kanya ndagira ngo ushimire bwana Felicien ku icyo kibazo nagira ngo mubwireho kugeza iyi saha nkubwiye ko abanyarwanda bamaze guca FPR amazi cyangwa se kuyisuzugura kubera ibikorwa yagiye bakorera ni bya bindi ni umugani wa kinyarwanda babyumve gutyo baravuga ngo wirukanka ku nyamaswa kenshi ukayimara ukayimara ubwoba kubera ubuzima banyuzemo igihe kirekire hari igihe kigera burya byanze bikunze wirukanka na injangwe cyangwa se ipusi ukageraho uyifungana inguni ikabura aho yurira ni guhunga ikaguhindukirana twebwe rero impamvu dukora ibi ngibi ibintu twabikoze Dinifaso Pacifique igihe kirekire ariko icyo gihe kirekire cyose kingana gutyo gishobora si ukuvuga ko hari abandi badateganya ubundi buryo ariko twebwe tugenda tuvuga tuti tugende dushakisha uburyo twakwigisha akantu ku kandi turebe uburyo niba yahinduka ariko uko iminsi igenda iza ubona aho kugira ngo uhinduke ubona ariho kuvunira ibiti mu matwi kuko ukurikije igihe twashingiye ishyaka pesi mbera kuri guhera mu mwaka w'2008 kugeza iyi saha ntabwo wakagombye kuba uvuga ngo abantu bagerageje kuvuga bavuga ibibazo bya rubanda aho kugira ngo bagororere kuba bavuze bakubwiye uragenda ubafunge nka bayidamange ba Karasira ba Rashidi
bande bose ni benshi benshi n'umubare mwinshi ntabwo wakagombye kurengogereza zibe zihora zuzuriye abantu umunsi ku munsi ntabwo wakagombye kuba mushahida gifunze guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi kugeza iyi saha afunze mushahida afunze azira kubeshya buriya tubyita nk'icyaha cyo kubeshya hari icyo bavuga ngo guhungabanya umudendezo w'igihugu nibuka neza avuga ngo yavuze ko ngo yari afite ngo ingabo ngo mu majyaruguru bararebye tubabona zari zihari iyo ubonye icyo kintu kitari gihari ntabwo kiba kuko utari guhungabana n'ikintu kidahari wabyita nk'icyaha cyo kubeshya ugasanga umuntu asa n'ufungiye icyaha cyo kubeshya kugeza iyi saha ibaza rero kugira ngo ufunge umuntu iyo myaka yose rero guhinduka kwa FPR ibyo uko yahinduka itahinduka icyo nzi ni uko impinduka izaba byanze bikunze impinduka ikorwa nande ikorwa n'abanyarwanda ehubwo ikintu ubungubu kiba kigikorwa burya tunanagendera no kwi sirive urababarire ubabaze ikibazo icyo kintu utaza kukirengaho utakidusobanuriye kuvuga ngo umushahidi bamukatiye kubera ko yari afite ingabo FPR n'abantu bateye u Rwanda muri 90 bavuga ko baje guharanira uburenganzira bwabo ubundi kugira ingabo ni icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda igihe uhohoterwa kandi urengerwa n'abategetsi bagombye kukurengera gishobora gutuma uhabwa igihano cy'urupfu cyangwa ugahabwa igihano cyo gufungwa burundu hari n'abavuga ko guhunga mu mategeko y'u Rwanda ari icyaha aricyo gito mihigo yazize ngo kubera ko yari agiye guhungira burundu ibyo bintu mu mategeko y'u Rwanda ni icyaha cyo kuba wakiraho ingabo igihe abantu baza kuva ku izima cyangwa igihe uvuze ko abantu bashobora kunguza ubuzima ugahungahunga n'icyaha nyine nko ku cyerekeranye ingabo byo kuvuga ngo ufite ingabo cyangwa se ufite ingabo nyine zitegura guhunga gutera igihugu ibyo ngibyo mu by'ukuri ngira ngo si na hano mu Rwanda wenda gusa ni no ku isi hose umuntu ufite ubutegetsi aba yarashyizeho nyine ayo mategeko akumira ibyo ngibyo ni kimwe n'uko nyine no ku bwa Habyarimana yarahanganye na FPR Inkotanyi FPR Inkotanyi yaravuga iti turarwana kugira ngo dukure Habyarimana ariko uwo yafataga nawe kwabaga ari guhungabanya umudendezo w'igihugu nk'uko bangurumbe bafunzwe kirya gihe kera na bande ibyo ngibyo byagendaga bibaho ni kimwe n'uko rero n'abandi baba bafite ingabo uyu munsi baramutse bafashe igihugu FPR nayo ikajya mu ishyamba nayo bayifata nk'inyeshyamba nyine uwo bafata nawe byajya bigenda gutyo niyo mpamvu nk'abantu baba bari mu gihugu rero tuvuga tuti twatangije iyo politike imeze gutyo twakwita politike iri pasifika kugira ngo turebe ko uburyo ibintu byahinduka bimeze gutyo turebe ko byahinduka mu buryo bwiza ariko bitaburijwe uko ubona ku isi hose cyangwa se n'ingero nyinshi zigenda ziboneka ntabwo ari ubwa mbere cyangwa se bwa CFPR yonyine yaba yarafashe igihugu ikoresheje umutwe w'ingabo ngo itere igihugu hari ibihugu byinshi byagiye bitera ibindi cyangwa se ugasanga abanyagihugu bakoresheje ubwo buryo ni ukuvuga ngo nk'ubwo buryo bwose bugenda bukoreshwa FPR yakoreshaga ingabo ariko bitabujwe yuko za PSD n'andi mashyaka nubwo bagiye bakirorya nabo mu buryo bw'ibanga ariko hakaba n'abandi batagize ariko bitavuze yuko nabo bari bariyemeje kuvuga bati bakoresheje umurongo wa pasifike cyangwa se umurongo wo kugira ngo duharanire impinduka tubwiye abaturage tuti tuyiharanire muri ubwo buryo ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu tujya tubwira FPR tuti tugaruke nka bimwe Yohana yajyaga abwira abantu ati ngenda babatirisha amazi gutya ariko inyuma yanjye hazaza ubabatirisha iki ubabatirisha niba ari umwuka n'umuriro gutyo nibyo tuba tubwira FPR tuti murabona twega turi kubabwirisha umunwa tubabwira tuti mwaretse kuduhohotera mwaretse guhohotera abanyarwanda mwaba nyine abanyarwanda mwaretse kubarandurira imyaka mwaretse kubafungira ubusa n'ibindi tubabwira neza tuti twiyemeje urugamba rw'amahoro ariko yo ahubwo bo ugasanga muri ya madiskuru yabo bati iyo hatabaye intambara ahubwo twebwe twumva nta mahoro dufite nabyumvanye umugabo niba ari nde ni generali nde wabivugaga muri stade yumva ko ngo we yahora mu ntambara ese we iyo avuga kuriya atekereza yuko niba avuga ati koko ntashaka ngo intambara mu Rwanda ngo azabasanga iyo ngiyo ese bibaye ngombwa ko abasanga iyo ngiyo bakamugarukana arumva ataba ari gushyira igihugu mu byago natwe ari kudushyira mu byago ni abanyarwanda ku banyarwanda natwe turi mu Rwanda turi abanyarwanda nabo ni abanyarwanda kubera icyo yakumva ko kubasanga ubwo se ubasanze iriya ugasanga bagize imbaraga bakagusunikana mukaza aho wangaga ko mu Rwanda ubwaza ugasanga niho habereye isibaniro nk'uko nabo bari bari Uganda bakemeza bati turaje tuje mu Rwanda urumva bitaba ikibazo ku banyarwanda twe turi kuvuga tuti FPR mwaretse ibintu bigakemuka neza ibintu bikarangira mu mahoro aho kugira ngo birangire mu ntambara ntabwo abaturage nkatwe rero cyangwa abasivili nkatwe twiyemeje urugamba rudakoresheje intwaro tuba twifuza ko habaho intambara ariko ikibazo ni iyo kadire politiki ese iyo urebye muri politiki
n'abantu babari gupfike Mubaraka ni general ari president n'abaministre n'abakinabake ariko bakagombye kureba ati kubera iki muri USA yaba abademokrate n'abarepublike batajya barwana kuki bicara bakavuga bati abarepublike none mwatsinzwe muveho mugende abademokrate none mutugiyeho ejo mukoze nabi muveho kubera iki batakwi icyo kizeye bat FPR wenda amashyaka yose ari hanze ari mu gihugu ariyo yose twica none abanyarwanda bajye bariye bavuge bati uwagize gute uwatsinze ni ugomba kutuyobora ko ari igihugu cyarushaho kugenda neza maze bakwicara none bakatangira bavuga ngo abazungu nibo bagenda ngo bashuka abantu ubusaho bari gushukwa nandi ibyo badukora bo bari gushukwa nandi kuki bo batareba bati niba byo byarabaye bajugwa none reka natwe tuba abantu bari babe male noneho dutangire duhuze u Rwanda n'abanyarwanda aho kugira ngo tujye dufata bamwe tubakorere ijonjora abangaba iki gice cy'abanyarwanda ni ibigarasha abangaba ni interahamwe abangaba ni ibice kugeza ubwo uzareba iyo twanditse wenda nshobora nko gukora YouTube ngashyira hariya cyankandika kano ugasanga abantu barazanura ngo wanyweye amaraso ngo uri interahamwe uri iki aho ngaho rero ugasanga hari n'ibikorwa banakora ugasanga bashobora gutagatifuza igikorwa nabo bavuga ko kitari cyiza ubuze uje ukanyita ngo ni interahamwe nk'umwana wigishwa interahamwe ibyo byakoze kandi akaba azi neza imico myiza n'ikintu mariya abanyarwanda ntashobora kwibaza ati ese uburyo interahamwe zari zimeze nka mwizerwa ugasanga ahubwo mbere yuko shantara nyihanganire kubaza kandi kakubiragendana n'ibyo kandi turakwishimiye uri imbere mu gihugu ibibura bibona leta y'u rwanda igerageza kubeshya amahanga ko bafite ingabo zahagije umutekano abaturage batirengagije ibyabo ba generali birirwa bavuga ndetse bakanavuga ngo ni nabo bagomba kugarura umutekano ku isi hose twabona ibintu bikorerwa abanyarwanda buri munsi n'ibyo byose urimo kuvuga twebwe tugatangara ibyo bintu bavuga ko bajya kugarurira umutekano ibindi bihugu ingabo z'u rwanda zakataje cyangwa inzego zishinzwe umutekano iyo mwitegereje ibyo bintu byose bakora babikora mu nyungu z'abanyarwanda cyangwa n'inyungu z'abantu bamwe bigashyira abanyarwanda mu ngaruka bikazanira abanyarwanda n'igihugu muri rusange ingaruka niko namwe mubibona cyangwa n'itwebwe tubibona tubibonera ku ruhande tw'ibintu ikintu wenda reka tuvuge nkanjye nk'urugero cyangwa se abanyarwanda benshi buri kintu bita umutekano ni ikintu cyangorobye ibintu byinshi cyane ni ukuvuga ngo nk'urugo rwatewe none rugahohoterwa umuntu wawe cyangwa bakamutwara cyangwa usanga umurambo usanze hariya ntabwo yavuga ko urwo rugo rufite umutekano cyangwa iki ahubwo icyo twagombye kureba umutekano bavuga ni umutekano ki noneho rero uravuze wenda tuvuge ngo uti ni agahenge ariko two kwita ngo umutekano uravuga uti nk'ibyo bintu byo ibikorwa byo kujya kugarurira amahoro abanyarwanda cyangwa se iki kugeza iyi saha ngewe nkanjye nko ku bwanjye nk'iyi saha ntabwo ndabona inyungu zaba birimo kuri njyewe ku giti cyanjye kubera iki biriya bintu ngewe mbifata nk'aho atari ubuntu ntekereza ko atari ubuntu kuko yavuze ngo badeployinze ingabo UN ishyize ingabo aha n'aha hari inyungu nibura igihugu kigiyeyo kigiye gukurayo gukuraho ngaho ni ukuvuga ngo niba bagiye kwasira umutekano iyo ngiyo za Mozambique cyangwa za hehe byanze bikunze hari ikintu u Rwanda twabyita ko ari nk'akazi bagiye gukora ni urugero ako kazi kakagirira inyungu ari abo basirikare cyangwa se iki noneho kakagira n'inyungu muri rusange igihugu ntabwo rero turabona yaba inteko ishinga amategeko kuko akenshi niyo zanagendaga ntekereza ko bitigeze bibaho amadeba ntabwo ndabona hari umutegetsi hano uzungu ahagarara ati abidusobanurire niba hari uhari ubwo ngubwo niba uzaza akagira akavuga ati ibyo mwizerwa avuze ntabwo ari byo ntabwo araza ngo asobanure ati dore inyungu dufite abanyarwanda hariya hantu iyo tugiyeyo duhembwa amafaranga ya nayo aya mafaranga yinjira mu isanduku y'igihugu akaba ari gukora ibikorwa bimeze gutya na gutya ati iyo nk'ubu ngubu turi mu bibazo ubu ngubu mbere ya kovide gatoya turebe ku kantu gatoya abaturage benshi bagera kugira ngo mwumvise ikiganiro twagiranye n'umuntu uvuga ko ari umugishiye avuga ati njyewe sinzi isukari ku isa hashize igihe kinini kubera ko yahenze noneho rero ukareba isukari kovide nanjye wa kovide iriya ntambara yo muri Ukraine itangira ikiro cy'isukari cyaguraga 850 magana cyenda ubu kiragura amafaranga 2500
ibyo ngibyo rero ni ukuvuga ngo ikintu ubu ngubu cyagombye gukorwa kugira ngo tubone inyungu y'ibyo bikorwa abo bajya gukora hanze bakagombye kuba biri kuza ari ukugabanya imisoro y'abacuruzi ari ugushyira mu bigega ibyo ngibyo kugira ngo umuturage azagure atagize gute adahenzwe ari no gukereye imirimo ahubwo ati nibura bakavuga bati mu gikorwa iki ngiki twungukiye ahangaha ni nka bya bindi bavuze ngo baragiye bainvestisa muri za Arsenal na za ariko kugeza iyi saa tukaba tutarabona inyungu z'ibyo ngibyo impamvu tuvuga tuti nta nyungu tubonamo ni izihe nuko tubona umuturage ibintu byose bizamuka buri munsi byikuba inshuro nyinshi nta cyagabanutse tukabona nta kazi kari kuboneka mu bashomeri aho ukabona uko grafika y'ibibazo fondation dita iragumye igenda gutya aho kugira ngo izamanuke cyangwa ibe igende gutya aho ugasubona iragenda izamuka none izo nyungu twavuga tuti izo nyungu nize niba koko byaba baragiye mu rwego rw'ubucuruzi uzarebe ni kenshi ni principe bavuga bati nka UN yaje muri Congo cyangwa bariya baje muri Congo kubera impamvu izi n'izi nuko hari icyo wenda bahabona ntabwo umuntu yajya gupfira igihugu kitari cye niko ngiye mbitekereza ahubwo yagombye kujyayo hari icyo agiye kuvuga ati ngiye guteza ishema ry'igihugu ariko rishingiye ku cyo tuzakura kizafasha abanyagihugu mu buryo bumeze gutya na gutya muri politike ni inyungu kuko nimeko banabivuga ntabwo ari politike imwe twese tuvuga tuti tugomba kugira urukundo cyangwa se ubutabazi ntekereza ko ari inyungu ariko izo nyungu se wenda bazazi dusobanura nyuma ariko ngiye kugeza isaha ntabwo ndazumva ndumva naba ngishubije turagushimiye rwose izo nyungu ubwo zirahari inyungu zizi n'umuntu umwe babiri zinjira mu mifuka yabo ariko ntabwo abaturage bari bakwiye kuherezwa mu mwijima kuko kumenya icyo abana babo bagiye gukora hanze kimariye icyuma kandi bashobora kandi banapfirayo ubwo rero tukaba tugushimira kubona nk'ibintu byose wagura ku maguru yawe yombi ukabiryamagana mu kwerekana nyine koko urugamba uriho kandi urugamba rukwaze kuko urakangurira abaturage guhaguruka bakarwanira uburenganzira bwabo kuko ntabwo uzabazanira kandi murabibona kuko byaraje n'inyungu no kuri gasi y'abantu nkawe uhaguruka ushaka ariko si saha aho kugira ngo uzaniga n'ubu n'ijambo uzaniga nyine n'uwo ndibwira aba rero tugushimiye rwose kubona utugeza amakuru yo muri karitsiye iwacu amakuru iwacu abo mu ntara tuba tuyakumbuye niko si Mwizerwa we nk'umunyapolitike w'inararibonye kandi koko maze imyaka myinshi muri politike urabona igihugu cyangwa ko kigenda kivuriwa kigenda none ejo bundi muzakira ngo shoga ya muryango baba mu cyongereza murabyitegura mute abaturage urabona babishishikarije babishishikayemo urabona hari igihugu cyiteguye kwakira abashyitsi b'imena habo iyo bavuga igihugu rero ngira ngo tubona igihugu ni tere sirifasi na popirasiyo ahanini ariko nicyo byo bintu bivuga ngo ni igihugu uburyo wabuzemo ikintu kimwe ntabwo icyo gihugu nyine kiwava ko cyuzuye ariko popirasiyo nk'abaturage muri rusange ngira ngo niba mwarigeze mwumva hari umuntu hano uri muri Transparency Rwanda ni Marie Macri yaravuze ngo kazaba kazaba ati nubwo ari ak'igihe gito ariko kazaba niho kuduteguza yuko hari akantu kazaba muri kiriya gihe cyacogamo ni ukuvuga ngo ikiteganyo cyangwa icyo twumva koko nk'uko yabivuze cyangwa se nanjye bivuga bibisa ni ibintu dusanzwe tubona iyo hagiye kuza umushyitsi mukuru hano umushyitsi mbusa ninde mutuna hari imihanda byanze bikunze izafungwa abantu bambaye nabi bamwe bavuga ngo barasa nabi babona batagize n'abambaye neza ahubwo sinzi ko bizaba bikishoboka ntibyanagutangaza ahubwo n'ejo bundi ugiye kuko nabonye none igihe kivuga ngo abantu ngo bari gukorora cyane ngo hatse inkorora kandi mu gihe inama ya minisitiri ejo yemeje yuko agapfukamunwa gakomba kuvaho niba yarakuye agapfukamunwa yo kugira ngo bazane iyo kintu bongere berekane yuko ibintu byakomeye inkoro yaje kubera ko bakuye agapfukamunwa covid ikaba yaje bakaba bagira ngo bavuge bati musubire mujye muri guma mu rugo kugira ngo bazabone uburyo bakira abo bantu ikigaragara ni uko bari muri manevure zimeze niko mbikeka zo kugira ngo urabona mu mujyi uri kugendamo ubona ingeri zose
ubona bambaye ku boda boda, ubona basa nabi, ubona basa neza nk'umuntu rero wenda tuvuye mu mwamikazi Elizabeth kugira ngo aze agiye areba ahantu akareba gutya abashobasha wazamujyana amageragere yabyemeraga akajya gusura imfungwa zaho yageraga kubita uriya muhanda wa Nyamirambo ukomeza amageragere akagaruka ivumbi ryamugeze ku maso no ku matwi akareba ukuntu meza ari gereza nkuru ya Kigali akareba ukuntu iyo mihanda imeze kandi n'imfashanyo Ubwongereza bwatanze n'ibyo bakaba badashobora gukora umuhanda w'abaturage ugera gusura abantu babo bafungiye ugera ivumbi ryakurenze n'ibiki n'ibiki yabyashobokaga akazabikora nibyo rero twavuga tuti abaturage bazaba bameze gute turabibona buri gihe wagiye no umwanya w'iriya cogamo n'abaturage niyo haje nubwo yaba ari umushyitsi umeze gute abaturage bamererwa nabi bajya ku nkeke barabajyana bakaba kwa Kabuga haruzura n'ibiki byose ku buryo usanga umuhanda wera urimo inyange ejo bundi wasinzi kwa ruzaba ucamo nicyo ntekereza kuko nkurikije uko ibintu biba bimeze imbere ubungubu wenda bishobora kuzaba bimeze nabi nta wamenya uko bizagenda ariko nicyo kintu ntekereza nkurikije uko nagendaga mbona situation mbere na rwose ndagira ngo ndumva ndi kugana ku musozo ya saha ndabona igeze hari ahandi ndi bugire niba ndi bubasigaye na Felicien keretse hari ikibazo cy'amatsiko nsubiza mu masogonda nkangaye kugira ngo nitaba ahandi Kigali ngo arantu ari ivumbi urakuvuga reka mwereke uri Nyamirambo urahaza mageragere kuva Nyamirambo ugerayo na moto nibura ni nk'iminota ugereranyije ntabwo yarenga nka se 20 ubu ntiyaba ari myinshi ugereranyije na moto cyangwa se n'imodoka ndumva ari mwiyo n'urugendo ruto cyane kuko n'amaguru umuntu ararugenda noneho rero aho utekereza urugendo rungana rutyo kandi ni gereza santwa kudakora ari santrali y'umujyi wa Kigali ikomeye mu gihe cy'imvura ibyondo birakwenga mu gihe cy'izuba ivumbi rakora imodoka tuvuga ngo imodoka ivuye ntago igera mu mujyi hano muri gare yo mu mujyi wa Kigali ikagarara iyo ngiyo kuri Nyamirambo kugira ngo atagira abantu bayibona abaturage baba bameze gutya ivumbi ryuzuranye mu mujyi wa Kigali hari ahantu henshi wavuga hadakoze rwose ngira n'ahantu henshi hadakoze henshi kandi ubona wenda abaturage bagerageje kwegeranya udufaranga bakubaka ukabona hari n'amazu meza n'iki ariko ugasanga ibikorwa remezo nk'ibyo ngibyo ntabihari amazi nayo urayabura amazi ariko hari naho mu mujyi wa Kigali uyabura rwose ukamara nk'iminsi gaho utarayabona akajyaza none ejo akaza ejo bundi akayabura gutyo na gutyo nyine bikorwa remezo hano byinshi byinshi ntabigiye bihari ariko si ukuvuga ko bidahari kubera ko bitagombye kuba byarakozwe ngira ngo FPR yabonye amafaranga menshi inkunga imisanzu ibiki byose ibiki byinshi cyane ariko ukibaza ugasanga ntago ibintu nta meaning bifite nta gisobanuro ibyo byose byagombye kuba byarakozwe neza uravuga ngo imihanda babanje bakubakira abakene ntubona abantu bakiba mu ntuza bajya gusesera mu myobo bakabamo gitifu umurenge akazava ngo ntago yarabize umuntu abare bagasanga amaze imyaka ingahe ntitugenda tubibona ku itangazamakuru ryano nta bantu ubona amavunja yarenze bagira gute amavunja ariko yahandura ni iki kuvura umuntu usa ni iki ntabwo dutanga mitiweli hano mu Rwanda ukayita ariko ugasanga umuntu indwara yamurenze arenda gupfa finaruma ukazasanga yamerewe na akabura amafaranga yo kwivuza kandi yaratanze mitiweli ariko abantu bagakora fundraising bakagira gute ngo bamujyanye hanze kugira ngo bavuze leta ibyo mwiyo kwita itabikoze kandi yagombye kwita ku baturage bayo nonese yabitarite ku tuntu turi to tugomba ngutwo ikaba yaritaye kuki ndumva rero ari icyo ngicyo nagira ngo mbashimire rero nzagaruka byari igihe cyose si namwe gusa n'uwo ari wese washaka ko tuganira ni karibu nta kibazo nagira ngo mbabwire karame soreza kwaka umuntu iyo akoze ibintu byiza bimuha uburenganzira ko agomba kugumira ibintu by'igihugu byose akamera nk'aho ariwe bishingiyeho nta wundi wikwirwa ujya kure icyo nacyumvise ibyiza se twavuga ni ibihe ahubwo bagombye kuba bibwiriza iyi saha kubera ibibi bakoreye abanyarwanda ntibirwa bategereza abanyarwanda ngo bababwira ngo muveho bagombye bo kwibwiriza bagatera abanyarwanda bakavuga bati reka turebe mwega mutubwire uko ngo tuveho turebe uburyo muje gukosora ibi bituvuga twakoze ibyiza se ubu ngera abantu bavuga ngo nirirwa ngo nshima FPR ngo ntabwo mvuga ngo ibyiza ibyiza se hari uwambwiye ngo FPR yubatse ama etage abimbwira ndamubwira ni nzakubwira yuko yubatse ama etage mu minsi iri imbere yakodeshaga ahantu
none uwo mugore yari umugore we yaramereye naba urambwira ngo ibintu nagiyemo n'ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo none umugabo we aramuta yari n'umugabo nanakomeye ubyimbye ahantu kereke pare umugabo arigendera amaze kwigendera umugore abura amafaranga y'ubwishyu bw'inzu naragiye ndamubwira n'ubuse ko wavuze ko yubatse ama etaje genda ujye muri ya etaje igihe ureba etaje yawe urehe kwirwa urebe iyo FPR yubatse yarariza amagaragira n'ingihe bamuhanaguye ndumva rero ari icyo ngicyo ubwo rero ibyo kuvuga hari igihe ujya kuvuga ngo ikintu ni cyiza wajya gusa ngo nuza ngo ni nziza ngo mitiwere dusante kubera kwivuza abantu bose wajya kure ugasanga mitiwere dusante ugahita ukubita ukajya kwivuza ejo bagahita bagukubita cya orudonanse kandi waratanze mitiwere dusante orudonanse wayijyana muri farumasi ugasanga ntushoboye kwigurira ya miti kandi waratanze mitiwere igitekerezo cyari cyiza ariko kucyakurika kikaba kibi ubwo se twavuga tuti ibyiza urajya kureba ugasanga no ni uko nguko